kora subscribe dukomeze. Bye, ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi. Nk'uko bisanzwe rero tugiye kuganira ku rutonde rw'abahanzi icumi bakunzwe cyane kurusha abandi muri uyu mwaka w'2020. Hari abahanzi bakoze indirimbo nyinshi zitandukanye, ariko kuri uyu munsi twabatondekeye abahanzi icumi bakoze indirimbo zigakundwa pe, zigakundwa ku rugero rwo hejuru. Kuri ubu rero nibwo tugiye kuvugamo, hari abahanzi bakizamuka, hari abaje kera, nibo tugiye kuva imuzi tugatondeka. Twihuse rero, reka tujye ku mwanya wa cumi. Ku mwanya wa cumi turahasanga umuhanzi Kevin Kade. Uyu musore Kevin Kade ni umusore watangiye umuziki agana mu mwaka w'2018 muri lebo iri mu maboko ya bagenzi Bernard, muri lebo bakunze kwita Incredible Records. Uyu musore ni umusore wakoze indirimbo nyinshi zagiye ziba hiti zigakundwa, ariko by'umwihariko turagaruka mu mwaka wa 2020 aho yakoze indirimbo zitandukanye. Iyo twavuga izamenyekanye twavuga nk'iyo bita Kawo. Kawo ni indirimbo yamufashije kubaka izina ryiwe muri uyu mwaka wa 2020. Indi ndirimbo twavuga yafashije uyu musore kukuza izina rye twavuga nk'indirimbo yise Mabe. Indirimbo yaje kuva kuri YouTube ikijyaho ari kuza gusubiraho, ariko ubona ko yagiye ifata indi ntera, nibyo bitumye aza ku rutonde rw'uyu. Twihuse dukomeje, reka dukomeze no ku mwanya wa cyenda. Ku mwanya wa cyenda turahasanga umusore wamenyekane cyane mu biganiro byo dukunze kwita ama interview. Ku mwanya wa cyenda turahasanga Papa Cyangwe, umusore w'umuraperi ukunzwe n'abatari bake muri iyi minsi. Uyu musore abenshi bamenye mu biganiro byo ku ma televiziyo akorera kuri YouTube channel yitwa Papa Cyangwe. Ni umuraperi mwiza pe, yakoze indirimbo nyinshi zitandukanye zatumye amenyekana yongera itafari ku muziki we. By'umwihariko yakoze indirimbo Mama Cyangwe, iyi ndirimbo yarebwe n'abatari bake kuri YouTube channel, yakurikirwaga n'abantu benshi cyane urebye igihe yazaga. Abantu bamukurikiraga n'abasigaye bamukurikira ubu ni icyerekana ko yakoze cyane. Hagakurikiraho indirimbo yitwa Ngaho, yakoze ari wenyine, nayo ni indirimbo yamenyekanye cyane, naho indirimbo y'ifatizo yatumye amenyekana indirimbo Karundura, indirimbo yise Imbeba, indirimbo yakoranye n'umuhanzi witwa Igor Mabano wo muri Kina Music, indirimbo yatumye amenyekana ari nayo yatumye aza ku rutonde. Twihuse zidatinze cyane, reka tujye ku mwanya wa munani. Ku mwanya wa munani turasanga umuhanzi Juno Kizyenza ubarizwa mu Bitangaza Music lebo yashinzwe na Bruce Melody. Uyu ni umuhanzi ukizamuka ugifa uri gufashwa na Bruce Melody muri iyi minsi. Juno Kizyenza ni umuhanzi udafite amateka maremare, dore ko yaje muri uyu mwaka wa 2020 akanakoramo indirimbo nkeya zishoboka ikazi igakora hiti itangaje. Aha twavuga nk'indirimbo Mafomina, indirimbo yamenyekanye cyane, tukavugamo indirimbo yitwa Solid, nayo ni indirimbo yamenyekanye cyane yaherutse gushyira hanze muri uku kwezi kwa 12 gusoza umwaka, yitwa Nightmare. Tudatinze rero, reka tujye ku mwanya wa karindwi. Ku mwanya wa karindwi turasanga umuraperi umucaperi umuhanzi wamenyekanye mu njyana ya Kenya Trap, uwo nta wundi yitwa Betray, niwe waje ku mwanya wa karindwi. Umuhanzi Betray wamenyekanye mu njyana ya Kenya Trap ubwo yayitangiraga ari muri lebo yiwe ya Green Fairy, ubu ngubu atakibarizwamo asigaye aba muri lebo yitwa Resho Music. Bityo rero ubu ngubu uri kubarizwa muri lebo ya Resho Music muri mwaka 2020, nawe yakoze indirimbo nyinshi zitandukanye zirimo Nihe, igitabo cya Chanel Line mu gacuma, Nicyo Gituma, Landlord, Oya, Imari, izindi nyinshi harimo Nyumvire yakoranye na DJ Toxic. Tudatinze rero, reka tunyarukire ku mwanya wa gatandatu. Mu mwanya wa gatandatu turahasanga umuhanzi The Ben, Tiger B.
Twihuse rero, reka tujye ku mwanya wa gatanu. Ku mwanya wa gatanu turahasanga umuhanzi Mico The Best. Umuhanzi Mico The Best ni umuhanzi wagaragaye cyane muri uyu mwaka 2022. Ntabwo yakoze indirimbo nyinshi, ariko nke yakoze zarakunzwe cyane cyane cyane. Ariko ahangaha iyo uvuze igare muri uyu mwaka 2022, ni ijambo rya trendinze cyane. Iyo uvuze igare wumva Mico The Best. Yakoze indirimbo yitwa Igare, irakundwa cyane. Arongera akora indi yitwa Umunamba, nayo irakundwa cyane, aribyo byatumyeze ku mwanya wa gatanu. Ku mwanya wa kane twihuse turasanga umuhanzi wo muri Kenya Music, Platini P, wahoze muri Dream Boys. Uyu musore wo muri Dream Boys ubundi ahoze mu itsinda rya Dream Boys, Platini P ubu ngo akasigaye akorana ku giti cye, ubarizwa mu itsinda rya Kina Music muri label. Yakoze indirimbo nyinshi zitandukanye muri uyu mwaka 2022, harimo aha twavuga nk'indirimbo Veronica ya benshi bakunze kwita ko akonje. Ni indirimbo yakoze hit cyane. Tukavuga indirimbo yitwa Nta Birenze, yakoranye na Butera Knowless wo muri Kina Music bahuriyemo. Tukavuga indirimbo Attention yakoreye i Dubai, indirimbo nziza cyane. Twihuse no ku mwanya wa gatatu turamenyekana, turahasanga umuhanzi wamenyekane cyane bita Meddy Ngabo Medard. Uyu muhanzi Ngabo Medard Meddy wa na TV muri uyu mwaka 2022, yakoze indirimbo nyinshi zitandukanye. Aha twavuga nka Dusuma yakoranye na Hotel Brown umunyakenya. Tukavuga We Don't Care yakoranye na Romy Jones wo muri Tanzania, afatanyije na Rayvanny. Tukavuga n'indirimbo Carolina Meddy yasohoye ku giti cye. Indirimbo zakoze cyane uyu muhanzi, yakoze umuziki uri international muri uyu mwaka 2022. Twibutse tugenda ku mwanya wa kabiri, turahasanga umuhanzi w'icyamamare cyane. Nimvuga icyamamare wumva icyamamare, Davis D, Mr. Afro Killer. Uyu muhanzi Davis D mwaka 2022 yazanye impinduka mu muziki nyarwanda, azana ihangana ritoroshye. Yakoze indirimbo nyinshi zakunzwe, aha twavugamo nk'indirimbo bita Micro yavugishije abatari bake, yahagurukije abantu benshi. Aha tukavuga indi ndirimbo yitwa Ifarasi, indirimbo yakunzwe cyane n'abatari bake. Aha twavuga indi ndirimbo Davis D, yakoze indirimbo nyinshi zitandukanye. Aha ngaha hari indi ndirimbo yakoreye Dubai, yateje saga cyane. Inkuru ye n'umukobwa wayisha nta muntu utayizi, ariko ibyo ntibyamuje gukora hiti, agenda i Dubai gukora indirimbo ifite video nziza cyane. Yatakaje agaciro k'$30,000 by'idolari, indirimbo yita Bo. Twihuse cyane, reka tuhite tujya ku mwanya wa mbere. Aha nta hundi namwe muramuzi ukurikiyeho ku mwanya wa mbere, nta wundi ninde. Ku mwanya wa mbere haraza umuhanzi Bruce Melody, igitangaza. Aha rero umuhanzi Bruce Melody nije ku mwanya wa mbere. Nimvuga umuhanzi w'umwaka wumve Bruce Melody nyamuneka. Bruce Melody ni Bruce Melody mu mwaka 2022. Nimvuga Bruce Melody wumve munyakazi. Nimvuga Bruce Melody wumve nyiri mahiti. Nimvuga Bruce Melody wumve umuhitinzi. Bruce Melody yakoze indirimbo nyinshi zitandukanye, aha tugiye kuzera ku murongo. Yakoze indirimbo yitwa Ntize, ikora hiti afatanyije na Mr. Kagame. Yakoze indirimbo yitwa Hands Up, ikora hiti muri Guma mu rugo byare bindi ni Hands Up. Yakoranye indirimbo na DJ Pius yita Ubushyuhe, ni bahiti. Yakoranye indirimbo na Bushari yita Ibere. Yakoze indirimbo yita Samoya. Samoya bita bihuriranye n'uko tuba dutaha Samoya. Samoya yari indirimbo ya hit cyane. Yakoze indirimbo yita Budabi,
Abu Dhabi, yabaye Abu Dhabi indirimbo yakoreye muri Kenya kwa Ken, aho Diamond nawe akorera. Bruce Melody yakoze indirimbo yita Ikinyafu. Ikinyafu yifatanyije n'umuhungu we muri Rebo, uwo muhungu amwita Kenny Sol. Bruce Melody yakoze indirimbo nyinshi muri uyu mwaka, akaba ari nawe muhanzi w'umwaka wa 2022. Murakoze gukurikirana iki kiganiro, ndabashimiye cyane kabisa. Murakoze cyane, mukomeze mugire ibihe byiza kandi Imana ibarinde. I love you so much. Nawe kandi wifuza kwandika ku byapa, ku myenda, ku mazu, hamagara kuri izo nimero bagufashe. Ni abantu b'abahanga cyane.